Imbaga n'ibyabaye ku mugoroba mu mikino yo ku mugabane w'i Burayi. Bakiriwe bate? Reaction ihari ni iyihe kuri izi mbuga nkoranyambaga? Tukaba rero ari byo tugiye kuba twinjiramo, tureba rero uko byagenze ku munsi w'ejo. Ndabona umuvandimwe yamaze gukaraga tayari, ubwo mukanya turaba twinjira tureba uko bimeze. Manchester United bati umwanzi ntabwo ari kure, bari kumwe. Hari Maguire nimugoroba yongeye akora ibintu bye, yongeye akora ibintu bye rwose bwana Hari Maguire kuri uyu mugoroba. Akaba rero we na Manchester United batabashije gukomeza, ariko nkuko byageze mu kintu ubanza yitsinda igitego uyu mugabo, akaba noneho ku mugoroba yatangaga ama assist ku ikipe ya Sevilla bahuraga ibatera ibitego bitatu ku busa. Bati rero ntabwo umwanzi ari kure, umwanzi ari ahanga. Hari Maguire rero we na De Gea bitagenze neza ku munsi w'ejo bundi. Uwitwa Upamecano mu ikipe ya Bayern Munich yari yakoze ibintu bitabaho nawe mu mukino yakinaga. Hari Maguire nuko yamurebaga avuga ati ariko nakurusha, nanjye nakurusha. Upamecano rero akaba nyuma yo gutsirisha ikipe ya Bayern Munich, Maguire nawe ku mugoroba yari mu bintu bye. Uwitwa Hari Maguire ati byarambabaje cyane kubona Upamecano yitwara kuriya, mbifata ku giti cyanjye nanjye nk'ibyo ngomba kuba nabikosora nkabikora gutya. Maguire na Manchester United ye ku mugoroba, akaba rero mbona ari ugenda agarukaho cyane. Watowe wabagatoye rero n'abafana b'ikipe ya Manchester United bagiye muri Espagne bavuga bati niba ari urugendo rworoshye n'urunguru ikipe yaduciye muri humye, reka tuze tuyikubitira ahanga n'izindi zo muri Espagne twazicyuye. Raga ibintu byaje kugenda neza, match yarangiye abantu bari kuri serumu banapima n'imivuduko y'amaraso niba itazamutse nk'uko uyu mugabo ubona arimo areba hariya. David waramutse neza? Yeah, waramutse. Okay. David rero nawe tukaba turi kumwe mu kiganiro. Nyuma rero ya match mu buryo bw'umunzani nyine ni gutya bati bwana David Heya mu bataka bakomeye wahuye nabo, mu bakinnyi bakomeye wahuye nabo, harimo guhira umushyira ku mwanya wa kangahe? Ngo he is the toughest player I ever have faced. Kapiteni we ku mugoroba yamuhagaze imbere aravuga ati karabaye kabisa, tiraga ibintu biri buze kuza koroha. Ari aka video kari kuzeguruka, ari uko zira video nyine za iyo tuba tutemerewe kuba twaterekaho. Aka video karimo kazenguruka ahantu we wanaba yamubonye agiye kumuha pasi akaba aramubonye akongera agakata akavuga ati shwi, iyi nayo ngomba kumuhereza, akayisubiza kurya. Gusa ku mugoroba yamuhereje hakiri kare cyane ku munota wa karindwi, aza no kuza ko bafungura amazamu. Akaba rero ari mu buryo dore ngiye ahantu uyu mugabo yarahagaze, kumuhereza no baro akabura hanayishyira. Abantu banavugaga turaza no kubigarukaho bati ikosa ni rya David Heya, yamuhaye baro ari hagati y'abakinnyi babiri b'ikipe ya Sevilla, ayo kapiteni yari yasabye umupira. Daviano De Gea yakoze ikosa? Nkano ntekereza ko nk'umuzamu pozisiyo arimo iri muri pozisiyo ikontrola ikibuga cyose, ariko kapiteni urabona ko areba inyuma, yateye umugongo ikibuga abandi bose. Ikindi cya kabiri ni uko nka mugenzi we muba mukinana umudefanseri bitewe n'ukuntu mukunda gusohokana umupira, ni umuntu ugomba kumenya ese kompoje ye cyangwa we n'umupira umutekano wabyo ungana gute, kuko ntabwo abantu bose burya baba comfortable n'umupira bazengurutswe n'abantu. Ikindi yari afite izindi opusiyo buriya aha ashobora kuba ari kapiteni wawe ariko ibyiro n'abirenga. Icy'ingenzi ni ukureba umupira ugiye gukina n'inyungu ufitiye ekipi,
ntago ari ukuvuga ngo tugiye kukina kubera kare ko twitoje gusa. Mm. E byose ugomba kubidecida nk'umuzamu si tugiye gukina no mupira. Noneho wanareba Maguire ahagaraje reba uburyo Wan Bisaka yitandikije reba abantu zaho bari ruguru hariya. Hano uru no muzamu ufite no opsiyo yegera imbere ukawuranza ukawurenza Maguire ukawuhereza abawurinyi abari nyuma ye. Mm. So you this kukina kuriya kandi urabona ko bagenda basa nkaho barimo gufunga bagera hare baho campus hariya basa nkaho begera kapiteni. Urabibona ko barimo gukora ama pressing menshi cyane kuko urabona ko nonitizamo wabo wari no muri surface yawe. Ntago ntekereza ko contribution bombi barayifite kuri icyo gitego. Ariko burya percentage ne niburiya ni decision y'umuzamu niwe wanenga yagakwiye kuba umupira ya nawuringije akawujyana kuri urimo urareba ikibuga cyose uko gihagaze so, ku mugoroba nawe ntago yari iyorohewe kuko ni igitego cya gatatu cyo rwose ntushobora kuba wagira ikindi kintu urenzaho bati nawe hano yakinye nk'umwitwa Karius rero abantu barabyibuka ino foto ye na Benzema finale ya Champions League. Mm. Uyu muzamu Jalik ni umushot stopper niko babita kubera ko buriya ni babazamu nyine ba generation za mbere. Mm. Old generation goalkeeping. Mm. N'abatoza babazamu barabikubwira. So evolution ziraba rero evolution yarabaye uburyo abazamu bagomba gukina uretse ibiganza byo nyine buryo namaguru yabagomba kugira uruhare. Mm. Si muri system zisigaye zikorwa n'abatoza. So icyo ni ikintu cyamwihishe n'ukuvuga ngo ni wa muzamu ushobora gukofata umupira mutatekereza uko yafata akoresheje intoki ze ariko burya contribution mu mikinire nayo irakonta muri iyi minsi irasabwa cyane. Mm. Ni ikintu rero cyamwihishe urabona ko bitewe n'abatoza na modernization y'umukino uburyo ugenda uzamuka ukura ni nayo mpabona na Enrique ntago yamwibonye mu muri icyo kintu. Mm. Ugati ntago nkubona amusimbuza abano baraye abakinira za Brighton bose barabyumva cyane. Urumva so ubona rero agirageza gusa nkaho iyo byageze mu mikinire nk'iyi ngiyi akagira gutya gasanga umudefenseri nawe ntago ari comfortable ku mupira akenshi no muzamu muri ubwoko bw'imikinire Jali kakunda gukizwa burya na Martinez barafite composure nini cyane ku mupira nta kibazo. Mm. Ariko ntago bamagoya bayifite ntago ba Lindelof bayifite so iyo uzi neza ko ufite undi mukinnyi rero utameze nk'usanzwe ukinana nawe wirinda gukina ibyo bintu imbere ye cyane kugira ngo ataguteza ibyo bibazo nk'ibi ngibi. Hakaba rero Sevilla yo na champion ya Europa League ni ikindi kintu kindi igeze muri Europa League Sevilla ihindura isura muri Champions League Stragoringa umwanya wa 16 ariko muri Europa League ni muri kimwe cya kabiri kirangiza irimo ajya gushaka ikindi gikombe wibwira ibya La Liga wibwira ibya Copa del Rey wibwira ibya Champions League Sevilla ibintu byayo ni Europa League. Mm. Ibintu byayo ni Europa League n'ubu ngubu mu makipe asigayemo yaba za AS Roma yaba za Juventus n'andi makipe ntabwo wavuga ngo niyo kipe iteye ubwoba irimo ariko n'uzahura nawe witwa Juventus ararya rimenge Sevilla muri Europa League biba byabaye ibindi bati Youssef En-Nesyri koko akomoka muri Maroc agaciro ke ni miliyoni 30 iyaba yitwa ngo Youssef Nesirinho Junior yagakwiye kuba afite agaciro ka miliyoni nka 80 no yagakwiye kuba ari umwongereza yitwa Youssef Nesri Jackson Joseph Nesri Jackson yagakwiye ngo kuba afite agaciro ka miliyoni 120 mukinnyi mwiza w'umunyamaroc nimugoro watsinze ibitego bibiri abantu baramonye mu gikombe cy'isi uyu musore nawe rero yagiyera nabi shyira kuri statiye ya Instagram uyu umusore w'umunyamaroc izo rero ni reaction ni imbuga nkoranyambaga uyu ni Jamie Carragher na mugenzi we akaba rero Gary Neville yongiye akagarura akagafoto avuga ati harya gahunda ngiteye gute ni ibikombe bitatu niko byaba bihagaze. Mm? Ni ibikombe bitatu koko nibyo muraza kuza kuba mutwara aha rero akabashyiragaho kano gafoto arimo amuseka. Turaza rero kubigarukaho Resilita uko zagiye.